ubuzima budafite intego birica mu bwenge, mu mutima ndetse no mu mwuka. Hari benshi bataye intego z'ubuzima, bariheba, babivamo, ariko haracyari ibyiringiro. Ni mu kiganiro Baho mu Ntego kuri radio televiziyo Isango Star hamwe na Prophète Eugène Munyeshyaka. Ni buri cyumweru saa 6:30 z'amanywa. Amahoro y'Imana abane namwe mwese mudukurikiye, turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya mwiza tuganira ijambo ry'Imana mu kiganiro Baho mu Ntego hamwe nanjye Eugène. Uyu munsi turaza kuganira ku ijambo rivuga ngo abanzi batagaragara, isoko y'umuzi usharira. Abanzi batagaragara, isoko y'umuzi isharira. Niryo jambo turi buze kuganiraho uyu munsi. Tudatinze rero kuko ndashaka kuza gufata umwanya wo gusenga. Mureka tusengere ijambo ry'Imana twinjire tuganire kandi ijambo rya Kristo. Mwami Yesu, ndagushimira kugira neza kwawe, ndagushimira ubuntu bwawe n'urukundo byawe, ngushimiye imbaraga zawe, ngushimiye iki gitondo cyiza, umunsi nk'uyu nguyu waturinzemo Uwiteka Imana ihambaye. Abadukurikiye bose Mwami Imana, ndasabye kugira ngo ubuntu bwawe bane nabo, iri jambo ribahumurize, iri jambo ribakomeze kandi ijambo ribagarurire muri Kristo. Ndagusabye kugira ngo Uwiteka Imana ishobora byose umvugiremo muri uyu mwanya, mbi igikoresho cyawe gikwiriye, kandi Uwiteka Imana ishobora byose Mwami Imana ukore ku mitima y'abenshi kubwira ijambo. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Abanzi batagaragara, isoko y'umuzi usharira. Abanzi batagaragara, abantu benshi dukunda kugirana ibibazo n'amakimbirane n'abantu tubona, inshuti, bavandimwe n'abandi, ariko tukirengagiza ikintu gikomeye cyane, impamvu muzi y'uruwo rwango, impamvu muzi ibyo bibazo, impamvu muzi icyo kibazo kiba gihari, gitera urwango, gitera ubwambanyi, gitera ubwicanyi, gitera amakimbirane, gitera ibibazo bitandukanye muri sosiyete nyarwanda cyangwa muri sosiyete zitandukanye hirya no hino ku isi. Rero abanzi batagaragara ni ikintu gikomeye cyane. Dukwiriye kumenya uburyo tubarwanya, kuko iyo tutaramenya uburyo turwanya abo banzi bacu bakomeye batagaragara, bituhoza mu makimbirane y'urudaca, kuko tuba tutarebye inkomoko muzi y'ikibazo gihari. Mu gihe cyose rero intambwe yose utera, urwego rwose ugezeho, uhasanga izindi mbaraga zitaboneka, abandi banzi bataboneka, batagaragara. Mu yandi magambo, hari izindi mbaraga, hari indi myuka, hari imbaraga z'abadayimoni zitaboneka, ariko ziteza ibibazo bitandukanye mu buzima bwite bwa muntu. Paul yavuze neza ubwo yakinguraga umurimo ukomeye, avuga uburyo yahamagariwe inshingano zikomeye, yahamagariwe umurimo utangaje gukora, ariko kandi yahuye n'ikibazo gikomeye. Nubwo yakinguriye inzugi, nubwo yakinguriye urugi rwo gukorera Imana, hariho n'izindi mbaraga zikomeye zimurwanya inyuma y'ibyo ngibyo. Abakorinto ba mbere 16 umurongo wa 9, aho ngaho turabona uburyo Paul avuga uko yakinguriye irembo, ariko n'uburyo kandi afite intambara zikomeye. Biravuga ngo kuko nugururiwe irembo rinini rijya mu murimo ikomeye, kandi abandwanya bakaba benshi. Kubera iki Paul akiri Sawuli atarabafite abanzi bamurwanya muri ubu buryo? Nuko iteka iyo utangiye gukora umuhamagaro wawe n'inshingano zawe, ni kuvuga ngo hari abantu bagomba kubirwanya. Babirwanya si abantu bambaye inyama n'amaraso, nk'uko Bibiliya ivuga mu Befeso ngo dukirana n'abadafite inyama n'amaraso, ahubwo n'abami n'abatware b'ahantu ho mu ijuru, mu kirere. Iyo myuka rero, iyo myuka izana impact, izana imbaraga zikomeye kugira ngo zangize ibyiringiro byacu, cyangwa se zangize hirya aho tubona naho tutarenza amaso, tukabona uyu munsi mu buzima bwa none. Ariko ndakubwira yuko numenya abanzi bawe batagaragara, umuzi ukomeye usharira muri ubuzima uri munyuramo muri iki gihe cya none, uraza kubisobanukirwa neza igikwiriye, kandi numubaza kumenya uraza kubona uburyo ukwiriye kubarwanya.
Yesu yagendanye n'intumwa 12. Muri izo ntumwa 12 harimo Yuda atarinjirwamo n'umwuka wa Satani, atarinjirwamo n'umwanzi utagaragara. Yuda yari umuntu nk'abandi, ntabwo yari afite umutima wo kugambana, ariko amaze kwinjirwamo n'umwuka wa Satani, nicyo gihe Satani yatangiye gukoresha intekerezo ziwe n'ibiyumviro byiwe n'amarangamutima yiwe, atangira kuyoborwa n'umwuka wo gukunda amafaranga, umwuka wo gukunda impiya, atangira kugambanira intumwa, atangira kugambanira shebuja master, atangira kugambanira Kristo mu mutima. Mbere yuko Satani, ni kubera iki Satani ashaka cyangwa se abadayimoni bashaka kwinjira mu bantu? Bibiri igaragaza yuko impamvu abadayimoni bashaka kwinjira mu bantu ni iyi ngiyi. Abadayimoni bari hanze y'umubiri babaho nabi cyane, ariko iyo bari mu mubiri babaho bameze neza. Iyo bari hanze y'umubiri ngo bagenda bashakisha ahantu hari amazi, ni ukuvuga ngo baba bafite inyota. Iyo bari mu mubiri umuntu rero bagubwa neza, barishima, bagatangira gukoresha umubiri w'uwo muntu barimo mu buryo bashaka bo ubwabo. Niyo mpamvu rero bashaka kugira ngo babe mu gihumeka icyo ari cyo cyose gifite ubugingo. Niyo mpamvu iyo myuka itagaragara, abo banzi bakomeye abantu bahura nabo, abo banzi bakomeye dukubitana ibipfusi nabo umunsi ku munsi, niyo mpamvu bifuza kugira ngo binjire mu muntu. Kubera iki abazimu cyangwa se abadayimoni bashaka kugira ngo binjire mu muntu? Nuko bahabonera amahoro, nuko bahabonera imbaraga, bagubwa neza, bahagira ubusabane. Muribuka ubwo Yesu yahuraga n'umuntu wari ufite ikibazo amaze igihe kirekire ngo mu marimbi, ngo mubonye ngo aramumenya, ngo amenye yuko Yesu ari Kristo. Haleluya! Ngo amenye yuko Yesu ari Kristo. Ese muribuka abantu bari muri uwo muntu batuma gasara, bagatuma bamuziritse iminyururu, abamurwajije badashobora kumujera. Nuko barenze umudayimoni umwe, baba abadayimoni benshi muri we babitwa ingabo. Ngo Yesu aravuga ngo witwa nde? Ngo nitwa ingabo kuko turi benshi. Nuko muri iki rero, iyo umudayimoni umwe yinjiye mu muntu, aragenda akazana abandi kuko bagira ubusabane niyo bari mu mubiri umwe. Muvanye mudukurikiye rero, ugomba kumenya abanzi batagaragara. Iyo wamenye abanzi batagaragara biroroshye kubasha kubatsinda, ariko utaramenya utangira gusa naho ubona ikibazo aho kitari. Ariko ndakubwira uyu munsi none, renza amaso uyu munsi ibyo wabonaga, renga ibibaya ugere hakurya y'umusozi. Uramenya ikihishayo, uramenya ikihishayo ku kibazo wari usanzwe ufite, uramenya ikihishayo mu burwayi wari ufite, uramenya ikihishayo mu byo wabonaga bitagenda neza. Numara kukimenya, wamenye uwo mwanzi uhari, urabasha kumutsinda. Ariko utaramenya umwanzi uhari ntubasha kumutsinda, kuko ntubasha kurasa utareba. Haleluya! Haleluya! Uyu munsi turamenya uburyo dukwiriye kurwanya abanzi bacu batagaragara. Turamenya uburyo dukwiriye kurwanya abanzi bataboneka, umuzi usharira mu buzima bwacu. Abo banzi baduteza uburwayi, baduteza ubumuga, wakwibaza ngo mbese abadayimoni kuki? Abadayimoni, umuntu winjiyemo na Satani, umuntu winjiyemo n'abadayimoni bamuteza no kurwara amagufa. Muribuka ubwo Yesu yahoraga n'umuntu ufite ikibazo, yaramaranye imyaka myinshi cyane, ngo afite ikibazo cy'umugongo ahetamye. Ni ukuvuga ko abadayimoni bari baricaye kuri colonne vertebrale yiwe, mu magufa yiwe. Haleluya! Ariko igitondo kimwe ahura na Yesu. Nawe nakubwira mu izina rya Yesu, igitondo cya none uhura na Yesu Nazareti, maze agukize abanzi bataboneka, agukize imyuka ikoshe, imyuka ikurwanya mu buryo butagaragara ariko bukaboneka mu buryo bufatika. Irwanya iterambere ryawe mu buryo butaboneka ariko bikagaragarira mu buryo bufatika. Finance yawe ikangirika, mu kazi bikagenda nabi, mu rugo rwawe rukagenda nabi, imibanire yawe n'umwashakanye ikaba mibi. Kubera iki? Kubera yuko haba hari izindi mbaraga zikurwanya zitagaragara, wowe ukagira ngo ni ikibazo cyo mubanye. No, siko bimeze. Urashakira ikibazo kitari. Ariko nusobanukirwa uyu munsi, ndasabye Imana we ukora ku maso, umenye umwanzi wawe mu Rwanda uwo ari we. Uraza gusanga ikibazo umaze imyaka myinshi ufesinga, ahubwo wararasaga aho utakwiriye kuburasa. Uraza kumenya naho ukwiriye kuburasa, maze nubona target ikwiriye, nubona umwanzi wawe, numenye umwanzi wawe, uraza kumenya uburyo umwirukana. Impamvu ki Yesu yasanze baraba intumwa ziganira zivuga kuri uyu mwana warwaye igicuri, ngo byananiranye, ngo saraba ngo master mwigisha, twaganiriye n'izi ntumwa, nababwiye ngo basengere umwana wanjye afite ikibazo.
afite uburwayi, igicuri kimukubita hasi, rimwe na rimwe kimukubita mu mazi cyangwa mu muriro. Kubera iki intumwa zagerageje ariko ntibyemere, bagasenga ariko barasaga batazi icyo barimo barasa. Yesu yaraje ashyiraho kumenya, aravuga ngo umudayimoni utumva w'igicuri muvemo. Harageze igihe rero kugira ngo umenye abadayimoni wirukana, kugira ngo umenye imyuka mibi wirukana, usobanukirwe neza. Numenye imyuka wirukana iyo ariyo, biraguha icyerekezo, biraguha intumbero, kandi urasinda mu izina rya Yesu. Yesu avuze ngo dayimoni y'igicuri muvemo, uwo mwanya muvamo. Iyo myuka izi ubwenge, iyo myuka irabona, iyo myuka irumva. Iyo urimo usenga unyura hirya doko urimo urasa imyambi yawe, ariko nturase mu cyerekezo, nturase umwanzi nyirizina ufite ikibazo, nawe amenye yuko utari urimo doko arabona yuko utamumenye. Impamvu utamumenye rero araguma hicaye, kuko nyine arabona yuko amasengesho yawe cyangwa se imbunda ufashe urimo urasa mu gihe uri mu masengesho, ntabwo urimo gufata tagiti neza, urimo urarasuhuzagurika. Ariko igitondo cya none umwami Yesu agakwereka mu maso, umenye umwanzi murwana uwo ari we. Haleluya! Mbega igitondo cyiza cyo kubohokamo, mbega igitondo cyiza cyo kumenya no gusobanukirwa, mbega igitondo cyiza cyo kugendererwamo n'umwami Imana. Oh, la bondele kasene monelamo. Haleluya! Abantu benshi turatinda ahantu kubera ko ntituramenya neza abanzi bacu. Tugirana amakimbirane n'abaturanyi, tugirana amakimbirane mu miryango, tugirana amakimbirane n'abo dukorana nabo, tugirana amakimbirane n'inshuti zacu cyangwa izakure, tugirana amakimbirane n'abo tuziranye nabo. Ariko ikibazo sibo, ahubwo ikibazo n'umwanzi utagaragara. Haleluya! Umwanzi utagaragara, ariko igitondo cya none umwanzi aragaragara. Kubijyanye n'umwanzi n'abanzi batagaragara cyangwa se n'izi mbaraga z'imyuka y'abadayimoni itura mu bantu, ikangiza ubuzima, ikangiza iterambere, ikangiza umubano mu bantu, ikangiza urukundo, ukangiza imitsima y'abantu. Umuntu agasanga yatangiye kwimva yihebye ari wenyine, arashaka guhunga abantu, dore Satani amukura mu bantu. Kuko uriya mugabo wari ufite imyuka y'abadayimoni murimo, yitwaga izina ryayo ngo ryitwaga ingabo, yamukuye mu bantu mujyana mu kuba mu bitsuro, mu marimbi. Nukuvuga ko uyu muntu ari posede y'umuntu, imbaraga z'umwijima zimurimo, atangira kumva wenyine, kwiyumva ashaka kuba wenyine, kwiyumva hari ukundi kuntu arimo kugenda ahunga sosiyete abamo, abarizwamo. Akumva niyo bimuhaye amahoro. Si kiguha amahoro, ahubwo ikiri mu muntu kimutera guhunga abantu, niyo giteje ikibazo gikomeye. Ariko igitondo cya none hari ijambo ry'ibyiringiro rivuga ngo hari imbaraga za Kristo Yesu zibasha gukiza ukava mu bubata bwa Satani, kuko bitwibye bipfunsi n'umwanzi. Kuko bitwibipfunsi n'umwanzi, kuko bitwibipfunsi n'amadayimoni. Imyuka y'amadayimoni ikora mu buryo butandukanye, bashobora gutekereza iyo utari mu mwuka. Niyo mpamvu usenga igitondo cya none kugira ngo umwami Imana agukore ku maso, ubashe gukinguka amaso y'umwuka, ubashe gukinguka amaso y'umutima, maze ubashe kumenya ibiri hakurya, ubashe kumenya icyo Imana yaguteganyirije, ubashe kumenya n'ibyo urimo kurwana nabyo, ubashe kumenya abanzi bawe batagaragara. Haleluya! Yesu ashimwe. Satani yinjiye muri Yuda, yinjiye muri Yuda agirwamo n'umwuka wo kugambanira Kristo. Ni ukuvuga ngo iyo myuka yinjira mu bantu, iyo myuka yinjira mu bantu igakoresha abantu. Umuntu mubona muri sosiyete, mwari muziranye mu bantu, umugore cyangwa umugabo, umwana se unaniranye, umenya ngo ese uyu nguyu niwe kanaka cyangwa hari izindi mbaraga ziri muri we zimukoresha ibi bintu mbona arimo akora bidakwiye. Kumenya. Haleluya!
mwami Imana muri gitondo cya none abaye kumenya mwe mwese mudukurikiye mu kiganiro baho mu ntego, nabaho kumenya muramenya abanzi bataboneka, mubashe kubarwanya mubatsinde, maze mubeho mwishimye kandi mubohotse munezerewe, mubashije kubaho mubigishima Imana bateganyirije kubaho. Abantu benshi baho mu mubabaro kuko babaswe n'imbaraga z'umwijima, ariko mu gitondo cya none hari imbaraga zo kubohoka. Haleluya! Hari imbaraga zo kubohoka mu ijambo rya Kristo Yesu. Ramoshere monarakwalimo. Muri Yohana 13 umurongo wa 2 ngo bakirya ibyo kurya bya ninjoro, Satani yari yamaze koshya umutima wa Yuda Iskariyote mwene Simoni ngo amugambanire. Murumva impact, murumva influence ihari, murumva guhindurwa kw'imbaraga z'imyuka mibi ihindura abantu, igahindura intekerezo z'abantu, ibyumvo by'abantu. Umuntu mukabona yahindutse ukundi kuntu, mwebwe mugatangira gutekerezaho kanaka yarahindutse, mukamubona nk'umuntu ufite ikibazo runaka. Ikibazo ni kiri muri we, ikibazo si kanaka. Haleluya! Uyu munsi umwami Imana bakingura amaso, mumenye abanzi batagaragara mu Rwanda nabo, isoko y'umuzi usharira mu buzima bwite bwa muntu. Haleluya! Yesu ashimwe. Ndaza gufata umwanya wo gusengera abantu, kuko iyi myuka yabasa abantu mu buryo butandukanye. Iyi myuka yabasa abantu mu buryo bukomeye. Yazinze abantu, ibazinga mu rushako, ibazinga mu iterambere, yazinze abantu mu buryo bw'intekerezo. Satani iyo yamaze kwinjira mu muntu, ni ukuvuga ngo yinjiye muri Yuda Iskariyote, amaze kumwijamo Yuda wa mutima yari afite, wa mutima yabonye ibyo yigishijwe, ibyo yigiye ku birenge bya Kristo, byose birangira uwo mwanya, kuko yari yamaze guhindura amarangamutima ye n'ibyiyumvo bye. Rero Satani iyo yinjiye mu muntu ahindura ibyiyumvo bye muri uwo mwanya wo guhumya no guhumbura. Ariko umwanya nk'uyu nguyu ntangira gusenga, izo mbaraga z'umwijima zisohoke mu buzima bwawe, izo mbaraga z'umwijima zisohoke muri mwene so, zisohoke mu muvandimwe, mu nshuti yawe uzi warobaswe n'izo mbaraga z'umwijima zitandukanye, mu buryo zimanifeste mu buryo butandukanye, zikorera mu buryo butandukanye, zikorera mu bantu mu buryo butandukanye. Ahangaha zakoreye muri Yuda kugambanira Yesu, ariko ahandi zakoreye mu bandi bantu mu kubateza indwara n'ibindi bibazo bitandukanye. Rero mwene data, ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo, ufate igihe gusenga kuzana gusigwa. Nuvuga ngo izo mbaraga zirikanywe n'amavuta yo gusigwa, izo mbaraga zirikanywe nuko wafashe umwanya wo gusenga. Yesu rero abwiye ngo reka iyi myuka cyangwa se gusenga, izi mbaraga zananiranye kugenda, bizanwa no gusenga no kwiriza ubusa, hakabamo imbaraga za autorite, gutegeka, ubutware buvuye mu kanwa kawe bw'ijambo ry'Imana. Ubwo butware buragukiza kuko wafashe umwanya wo gusenga no kwiriza ubusa. Haleluya! Haba kubohoka rero ko gukorwaho, hakaba no kubohoka ijambo rivuzwe, ijambo ryoherejwe. Haleluya! Mbega igitondo cyiza. Haleluya! Uyu munsi wa none urabohoka, uyu munsi wa none uramenya abanzi batagaragara, uyu munsi wa none uramenya, uyu munsi wa none kandi urasobanukirwa, uyu munsi wa none urasohoka mu marira, urasohoka mu maganya, urasohoka mu gahinda, urasohoka mu kubohwa, urasohoka mu kuzingwa, urasohoka muri ayo makimbirane yari mu nzu yawe, muri ayo makimbirane yaramaze igihe kirekire. Iyo myuka yarinjiye mu nzu yawe yatezaga ibibazo by'amakimbirane, iyo myuka yari yarinjiye mu nda yawe igafunga indi byara, iyo myuka yari yarinjiye mu nzu yawe igafunga ekonomi, mugabana mu makimbirane yo kutumvikana n'uwo mwashakanye kubera ibibazo bya ekonomi n'andi makimbirane. Uwo mwuka mubi arasohoka mu izina rya Yesu uyu munsi wa none. Haleluya! Hari imyuka rero igenda kubwo gusigwa, hari imyuka, donc iyo myuka yagenda kubwo gusigwa
izo mbaraga zirakurwaho. Rero hari uburyo butandukanye bwo gukemuka kuri iyo myuka, hari uburyo butandukanye bwo kugira ngo iyo myuka ibohoke ku buzima bwawe, bijyanye no gusengerwa urambitsweho ikiganza. Bibiliya iravuga ngo mbese muri wewe hari urwaye ngo nasanga abakuru b'itorero cyangwa se abatsamiye ngo bamusenge bamurambike ibiganza bamusiga amavuta. Haleluya. Yesu ashimwe. Bibiliya yavuga muri Matayo 12 43 ngo dayimoni iyo avuye mu muntu anyura hadafite amazi ashaka uburuhukiro. Murumva yuko dayimoni yasohotse, Bibiliya ikomeza igaragaza uburyo yasohotse agenda agashaka abandi bantu, yagaruka asanga yanze ikubuye ngo ikinguye ngo ifite isuku, ngo akagenda akazana abandi babi kuruta abandi bamurusha ububi. Izo mbaraga rero ziyasohoka uyu munsi kandi zisohoka ubutagaruka. Muri Luka 4:40 muri Luka 4:40 Bibiliya igaragaza uburyo abadayimoni bavuye mu bantu benshi, bakava mu bantu benshi bakabaviramo rimwe icyarimwe. Rero uyu mwanya tugiye gusenga, hari imbaraga z'abadayimoni zigiye gusohoka mu izina rya Yesu mu bantu batandukanye hirya no hino, kubateza amatwi n'abatureba kuri televiziyo. Haleluya. Bondele moshele mondalako 40 Luka ngo nuko izuba rirenze, nuko izuba rigiye kurenga, abafite abarwayi bose barwaye indwara zitari zimwe baramuzanira, abarambikaho ibiganza umwe umwe arabakiza. Uyu mwanya Yesu yakoresheje metode yo kurambikaho abantu ibiganza, uwo mwanya barakira. Ariko muri uyu mwanya rero hari abantu babohoka kuba barambitsweho ibiganza, ariko muri uyu mwanya murabohoka kuko hoherejwe ijambo. Turareba muri Matayo 8 umurongo wa 16 ngo nimugoroba bamuzanira abantu benshi batewe n'abadayimoni, yirukanisha abadayimoni itegeko gusa, akizwa benshi. Murumva ahangaha muri Matayo 8:16 Bibiliya igaragaza ahangaha ko abantu babohotse ku bw'itegeko ryoherejwe, ku bw'ijambo ryoherejwe. Uyu mwanya rero hari ijambo rigiye koherezwa ku buzima bwawe, hari itegeko rigiye koherezwa ku buzima bwawe, hari hari ijambo rigiye koherezwa ku buzima bwawe kugira ngo ubohoke izo mbaraga z'umwijima zari zikuboshye, zari zikunanije kubwo gusigwa. Haleluya. Yesu nashimwe. Muri Yesaya kubohorwa bijyanye no gusigwa, bivanye gusigwa kubw'ayo masengesho mugiye gufata kugira ngo Imana abane namwe. Muri Yesaya 10 umurongo waho wa 27 ngo Bibiliya ivuga ngo uwo munsi uburetwa baguhekeshaga uzakuva ku bitugu, kandi uzakurwa no ku buretwa bagushyizeho,
uburetwa bumarwaho no gusigwa. Muri uyu mwanya ubwo buretwa wari umazemo igihe kirekire bwa Satani buhagarare mu izina rya Yesu Kristo. Izo mbaraga z'umwijima zikurweho, iyo myuka yose yari kurwanije, izo mbaraga zari zikunanije, izo mbaraga zose nizihagarare mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo buretwa nibuhagarare mu izina rya Yesu. Ndoreza ijambo ry'itegeko nkuko Yesu Kristo yabikoze muri Matayo 8:16 ngo akora itegeko abadayimoni bava mu bantu. Mu izina rya Yesu Kristo muri uyu mwanya ngiye gusenga, hari itegeko ry'umwami Imana ubohoka izo ngoyi z'umwanzi zari zikuboshye. Abantu badukurikiranye mu kiganiro baho mu ntego bashaka kudukurikira kuri channel YouTube yacu baho 7 cyangwa se baho 7 TV, cyangwa se mukandika Prophet Eugene Munyeshyaka kuri YouTube mushobora kutubona, mukareba ubutumwa bwacu mukabusharinga n'abandi inshuti zanyu kugira ngo nabo bagubwe neza babone ijambo ry'Imana muri iki gihe cya none. Rero muri mwanya mwene data tudukurikiye kuri radio, kuri televiziyo, ndohereza ijambo ribohora ku buzima bwawe. Iki ni igihe cyo kugira ngo ubohoke, iki ni igihe cyo kugira ngo imbaraga z'umwijima zimaze igihe kirekire zikubase zikurwe mu izina rya Yesu Kristo. Abanzi umaze igihe kirekire urwana nabo batagaragara. Inyigisho y'abanzi batagaragara ni inyigisho ndende cyane, nifuza kurekoramo amaseri cyangwa se kuzayigishamo ibihe inyigisho zikurikirana, kuko ntabwo byakora ko umuntu yayigisha mu mwanya muto cyane abafite ngo abisobanure neza uko biba bikwiriye gusobanurwa cyane. Ariko muri mwanya umuntu aragerageza agakora samari, agakora impine y'inkuru n'inyigisho. Ariko umwami Imana akomeze kandi abane nawe mwese mwari mudukurikiye. Mbere ko nsenga ndabanza nsengera abantu bari bankurikiye bashaka gukizwa bakafata Kristo umwami n'umukiza w'umucunguzi wabo w'ubugingo bwabo. Uyu munsi hari umuntu unkurikiye, hari umugore, hari umugabo, hari umusore, hari inkumi wari unkurikiye kuri televiziyo cyangwa kuri radio, yumva ko ijambo ry'Imana akwiriye guhinduka agafata ubuzima bwe akabuhereza Kristo kugira ngo Kristo Yesu amugenderere, amubohore, amukize kandi afate vore y'ubuzima bwiwe. Muri uyu mwanya rero reka nsenge, senga nangira isengesho, usubiranemo nangira isengesho wowe udukurikiye kugira ngo mbere ko ntangira gusengera abantu bagiye kwatura kuri televiziyo no kuri radio, muri mwanya bakafata Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo, bakafata Kristo Yesu nk'umucunguzi w'ubugingo bwabo. Vuga mu mwami Yesu, ndakwakiriye mu buzima bwanjye. Vuga amazina yawe. Ndakwakiriye mu buzima bwanjye. Uyu munsi Yesu ndakwakiriye, umwe mu gitabo cy'urupfu nyereke mu gitabo cy'ubugingo. Ugendane nanjye urugendo ntangiye. Ndakwihaye, ndakwiyeguriye. Yesu ndaje ngunyakire mu bana bawe. Yesu ndakwiyeguriye kuva uyu munsi n'iteka ryose. Amen. Kuva uyu munsi mwene data dukurikiye wakiriye Kristo umwami n'umukiza kuri televiziyo cyangwa kuri radio, urakishijwe. Ugende urebe urusengero hafi yawe bagukurikirane mu nzira y'agakiza kawe. Uyu mwanya rero ngiye gusenga nsengera abantu bafite ibibazo bitandukanye kugira ngo izo mbaraga z'umwijima, iyo myuka itandukanye, izo mbaraga abanzi batagaragara, isoko y'umuzi usharira ive mu buzima bwawe, ive mu muryango wawe, ive mu byo ukora, ive mu kazi kawe. Ngaho rero usengane natwe. Abadukurikiye kandi nanone ndabibutsa nimero zacu ni 0780 810 0780 izo nimero bashobora kuduhamagaraho tukabasengera, umwami Imana akabagira neza. Reka rero nsengera abantu batandukanye, abantu bafite ibibazo bitandukanye by'uburwayi, ibibazo bitandukanye byo kuzingwa, byo kunanizwa n'izindi mbaraga z'umwijima, kuko ikibazo gikomeye ni imyuka itagaragara, si ibyo ubona. Umwanzi ugaragara aroroshye kumurwanya, ariko utagaragara biragoye kugira ngo umurwanye kuko ntiwarwanye utabona. Imana rero ndasenga kugira ngo abakingura amaso mubashe kumenya ubwanyu murwane n'imyuka itandukanye ibarwanya. Haleluya. Bibiri banga mwenda wahera watabutsemo kugira ngo mwese mwigereyo. Ni mpamvu nsenze gusa nagira ngo mbirutse mbasengera kugira ngo mukinke amaso maze mumenye abanzi banyu mukwiriye kurwanya bataboneka.
mwami Yesu ndagushimiye igitondo cya none kuko uri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Reka ubohora abantu bawe mu izina rya Yesu Kristo. Umugore, umugabo, umusore n'inkumi bankurikiye kuri televiziyo na radiyo, ndoreza imbaraga z'ijambo ribohora, ndoreza itegeko ribohora mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ribohora mu izina rya Yesu. Niribohora imibiri yabo, niribohora ubwenge bwabo, niribohora ibyumvo byabo. Imbaraga z'umwijima zari zarinjiye mu bugingo bwabo nizisohoke mu izina rya Yesu. Nizisohoke mu izina rya Yesu Kristo. Izo mbaraga nizisohoke. Ramoshara mandarako. Rabunde leko salama. Mu izina rya Yesu Kristo. Izo mbaraga nizisohoke mu izina rya Yesu. Imyuka nisohoke. Nirekure iyo nda, nirekure umugongo, nirekure izo mbora mushekeremo, nirekure iyo biganza mu izina rya Yesu. Yakira umugisha, nirekure mu izina rya Yesu ubwenge bwiwe. Yongera atekereza neza imishinga ijyemo, yongera atekereza neza imishinga icamo, nirekure mu izina rya Yesu Kristo. Nirekure mu izina rya Yesu. Iyo myuka yatwikira abana b'abakobwa kugira ngo batagira ikibengukiro, batarongorwa, badashaka, batarambagizwa, izo mbaraga nizikurwe ku buzima bwabo. Iyo myuka nirekure ubuzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo. Data ndagushimira kuri Imana ikomeye, reka uteke Imana ihambaye igaragaze iyo myuka yose. Nirekure abana bawukurikiye, nirekure abana bawe mu izina rya Yesu. Ramushakarama. Abadukurikiye mu izina rya Yesu mu kiganiro baho mu ntego, ndasenga ndoreza ijambo ribohora mu izina rya Yesu. Nibohoke izo mbaraga z'umwijima, nizihunge, nizirekure ubuzima bwabo. Zisohoke muri business zabo, zisohoke mu kazi kabo, zisohoke mu mibiri yabo, zisohoke mu ngo zabo, zisohoke muri relation zabo mu izina rya Yesu Kristo. Bongere babane neza, bahuze, bongere bakore, babunguke, bongere uteke Imana byose. Data wera, iyo myuka yatumaga abantu umwami Imana bibagirana muri society mbi, bakabibagirana mu bantu, nibongere bagaragare, nyenyeri yabo niyongere yake mu izina rya Yesu. Data nagushimira ko Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, uhimbazwe, ushyirwe hejuru, ko Imana yo gushyirwa hejuru. Data muri uyu mwanya komeza igaragaze muri byose, kandi abari bankurikiye bose Uwiteka Imana byose bahabwa umugisha. Uwiteka Imana ihambaye, ubuntu bwawe bukomeze kubana nabo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Umwami Imana abane namwe mwese mwari mudukurikiye mu kiganiro baho mu ntego, kandi Umwami Imana muraza kubona ikuboko kw'Imana mu buryo butandukanye. Hari marayika w'Imana ari buze kuza mu nzozi zanyu, akabohora, akabakingura imiryango. Muraza gutanga ubuhamya bukomeye kubwo Imana yakoze ku buzima bwanyu. Abantu benshi bari bafite n'imbaraga z'umwijima zitaboneka, babonaga n'imyuka itaboneka, ariko uyu mwanya hari imbaraga z'ijambo ry'Imana isumba byose ryurutse kugira ngo mubohoke. Rero mwese mwari mudukurikiye mu kiganiro mu ntego, turabashimiye. Amahoro y'Umwami Imana akomeze kubana namwe mwese, mukomeze kubana natwe mu kiganiro mu ntego. Impamvu iki kiganiro ni ukugira ngo abantu babone intego y'Imana, n'impamvu bariho, n'impamvu yabasize, n'impamvu Umwami Imana kikomeje kubarinda, kugira ngo mubashe kubona ubushake bw'Imana. Kandi amasezerano y'Imana ni ukuri, azasohora nubwo yatinze, ariko azasohora. Ntucibwe intege n'ibyimo kunyuzwamo uyu munsi, ahubwo ubuntu bw'Imana bukomeze kubana nawe muri byose, kandi ni ukuri uzabona Umwami Imana akugenderera. Ndabibutsa nimero zacu 07 810 10 07 Rero Umwami Imana akomeze kubana nawe mwese mwari mudukurikiye. Abandi bashobora kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu zirimo Facebook, Twitter, Instagram na YouTube channel yacu. Nayivuze ni YouTube channel yacu ni TV baho 7 TV, cyangwa se baho mukanda ku mubare 7 TV, cyangwa se kwandika Prophet Eugene Munyeshyaka, wadukurikirana inyigisho zacu zose. Amahoro y'Umwami Imana bane namwe mwese mwari mudukurikiranye, mwari kumwe na Prophet Eugene Munyeshyaka. Bye bye. Kuba ubuzima budafite intego birica mu bwenge, mu mutima ndetse no mu mwuka. Hari benshi bataye intego z'ubuzima, bariheba, babivamo, ariko haracyari ibyiringiro. Ni mu kiganiro baho mu ntego kuri radio televiziyo Isango Star hamwe na Prophet Eugene Munyeshyaka. Ni buri cyumweru saa 6 n'igice z'amanywa.